basuza abavandimwe ubushize ubwo twaganiraga ku ndwara ya diabete twarebye amateka ya diabete ariko uyu munsi noneho ndashaka ko twiga ku bimenyetso bya diabete n'ingaruka zayo noneho ubutatu kazaniga uko bayirinda n'ukuntu ushobora kuyivura uramutse uyirwaye ariko abantu benshi muri comments bampaye bansabye ko nzivuga nitwa Muzora Viera ndo mu pharmacien ni nabyo nize ariko mu myaka yashize igihugu cyampaye amahirwe yo kujya gukomeza amasomo yanjye muri UK aho nize muri university yitwa Edinburgh Napier University aho nize ibyo bita drug design. Drug design ni isomo ritabaga mu Rwanda ndirangije nagize amahirwe yo kugaruka ngera ibutare kuri universite bararishima baryinjiza mu masomo yandi azajya yigishwa abanyeshuri biga pharmacy. Icyo kintu rero ngishimira Imana kandi nshimira cyane igihugu cyanjye cyanyohereje cyampaye amahirwe yo kwiga iryo somo rikaba ryarageze no ku bandi banyarwanda. Nyuma y'ibyo uretse kwigisha nakoranye n'uruganda rw'abafaransa rwitwa Sanofi n'uruganda runini rw'imiti aho nari nshinzwe gukora promotion cyangwa kumenyekanisha imiti yabo ivura diabete n'ivura hypertension n'izindi ndwara zitandura gira ngo inyigisho nyinshi baduhaye ku ndwara ya diabete ku ndwara hypertension no kuzindi no ku miti yabyo byanyongereye kwita cyane kuri izo ndwara kugeza n'ubu nkaba rero naragize n'andi mahirwe noneho arushijeho yo kwiga uburyo umuntu ashobora kubaho imibereho ituma izo ndwara zikira ubwo buryo rero iyo ububayeho Imana ibasha kubugukirizamo indwara indwara twize mu mashuri ko zidakira indwara twigishije ko zidakira zigakira tuzagira amahirwe yo kuzana abantu byabayeho bakaba barakize ubu bameze neza baduha ubuhamya kugira ngo twumve ko rwo Imana ivura indwara abantu batakivura ariko reka dukomereze kuri diabete uko twayize ubushize nagira ngo tumenye ko diabete tugiye kuganiraho uyu munsi iriya diabete y'ubwoko bwa kabiri iriya irwarwa n'abantu benshi iriya twabonye ko irwarwa n'abantu benshi mureke tuyiganireho twabonye ko ikunda gufata abantu bageze ku myaka 40 ari ku percentage nyinshi rwose hejuru y'imyaka 20 nibo bajya bayirwara nta ikunda uko imyaka igenda yongera niko nibyago byo kuyirwara bigenda byiyongera ubwo rero hari ibimenyetso ushobora kwimenyeraho ikimenyetso cya mbere abantu bakunze kwimenyeraho ni ukwihagarika cyane kuki abantu bihagarika cyane ni ukubera ko isukari biri kugenda mu maraso ari nyinshi umubiri ugakenera kwisohora mu kwisohora rero isohokera mu mpyiko kubera rero isukari cyangwa glucose ari ikintu bita osmotic diuretic cyangwa gikurura amazi mu kuyasohora bikajyana n'amazi menshi muri uko kugabanya iyo sukari ibyo rero si ibyo gusa kubera kwa gusohora amazi menshi ibyo tubabyita polyuria kubera kwa gusohora amazi menshi umuntu agira inyota icyaka noneho kuri kugira cyacyaka ugasanga umuntu ari gushaka kunywa amazi kugira ngo atsimbure ya yandi ari gusohoka ikindi umuntu agira ni inzara ugira inzara cyane kubera ko wagiye usohora ya masukari noneho umubiri ukenera iki ukenera andi masukari yo kuba wabasha kubona ingufu zituma ukora ibyo ugomba gukora ubwo rero niho biza guhindukira ugasanga umuntu afite apeti nyinshi arashaka kurya cyane kugira ngo cya kintu cyavuye mu kisukari cyongere kiboneke kuko ushobora gutakaza hagati ya grama 600 na 800 z'isukari ku munsi ku muntu urwaye iyo ndwara ibyo rero bituma haza ibindi bimenyetso simusiga nko kugira intege nke kubera iki kubera isukari niri kubasha gukoreshwa nubwo yuzuye mu maraso niri kubasha kugira mu turemangingo tuyikeneye niri kubasha kugira mu mikaya ikeneye ubwo rero umuntu
akagira intege nke ikindi ugasanga umuntu afite nk'ibinya mu birenge mu ntoki kubera iki kubera amaraso atari kubasha gutembera ngo agereyo neza ku buryo umuntu ku buryo usanga umuntu afite ibintu bisa nk'ibinya ibimenyetso rero ni byinshi cyane turaza kubibona mu ngaruka zabyo ariko nk'ibyo bintu by'ibinya ibintu byo kureba ntubone neza ni bimwe mu bimenyetso bishobora kutubwira ko gutuma dutekereza ko turwaye iyo ndwara ya diabete y'ubwoko bwa kabiri cyo gihe rero bigusaba kujya kwa muganga bakagusuzuma bakakubwira niba rwose ufite icyo kibazo ariko si ngombwa gusa gutegereza ko ufite ibimenyetso kugira ibimenyetso kugira ngo ube wajya kwa muganga ahubwo ubushakashatsi bugaragaza ko abantu bagera kuri miliyoni 200 babaho bafite diabete batabizi ku isi yose bakaba bazi ko ari bazima nyamara hari diabete ibihishemo none se ni ibihe bimenyetso byagaragaza kwirwaye noneho bitagaragara ni ukuvuga iyo ugeze kwa muganga bapima isukari iri mu maraso yawe iyo basanze ya sukari irengeje ibipimo 126 miligramu 126 muri desilitro y'amaraso icyo gihe baravuga bati ufite diabete iyo icyo gihe iyo waraye utariye ibyo bita fasting blood glucose iyo waraye utariye mu gitondo bakagupima bakabona birengeje 126 uyu munsi 126 ejo icyo gihe ufite icyo kibazo cy'indwara ya diabete ariko iyo biri hagati ya 110 126 nabwo biba ari ikintu kikubwira ngo itonde igengesere cyane uri kugenda wegereza kurwara kugira ikibazo cy'indwara ya diabete ariko hari ingaruka ntoya hari ingaruka z'igihe gito n'ingaruka z'igihe kirekire ku ngaruka z'igihe gito rero hari ibyo bita hypoglycemi cyangwa amaraso make isukari nke mu maraso iyo sukari banke mu maraso cyane cyane nko ku bantu banywa imiti abantu ashobora kunywa imiti akarenza nk'imiti yagombaga kunywa uwo muntu ashobora gukora imyitozo ngororamubiri akarenza urugero uwo muntu ashobora kuba kumara umwanya munini atariye uwo muntu ashobora nko kunywa inzoga izo nzoga nazo zigatera icyo kibazo cy'isukari nkeya ariko hari noneho n'igihe isukari bumurengera ni ukuvuga ikarenga urugero rukenewe mu maraso icyo gihe nabwo bishobora guterwa nuko atanywe imiti niba asanzwe ayinywa nuko yari ibintu byinshi birengeje urugero cyangwa akarya ibintu bifite amasukari menshi kudakora imyitozo hari ibintu byinshi byinshi bitandukanye bituma umuntu ashobora kugira isukari y'umurengera ibyo bita hyperglycemia ariko hari noneho ingaruka simusiga zigiye kirekire izo twavuga nko kuba umuntu yaba nk'impumyi n'urugero rumwe ugasanga kubera umuntu agira icyo bita retinopathy ya diabetic cyangwa diabetic retinopathy ugasanga umuntu agiye atakaza ubushobozi bwe bwo kureba abantu benshi rwose bamaze imyaka myinshi barwaye bagenda batakaza guhera ku myaka 20 yo kurwara kuzamura bagenda batakaza icyo kintu cyo kubasha kubona ikindi kintu kijya kiba cyane kandi gitera ubwoba ni ukwangirika kw'impyiko impyiko rero zijya nazo ibyo bita diabetic nephropathy impyiko nazo zigenda zangirika kubera ari amasukari ahora acamo zikagenda kugeza n'igihe umuntu ashobora no kuzajya kuri za mashini zunganira impyiko ubwo rero izo mpyiko zirangirika cyane ikindi ni kubera ya maraso atagera mu birenge ya maraso atagera mu ntoki hari igihe rwose ugenda ukakomereka nk'ibirenge wakomereka ntubimenye kubera hatacyumva utakibasha kumva mu birenge icyo gihe haba iki umuntu ashobora kugira cya gisebe kikaba kinini bikazageza naho bagucukugura bivuze ngo abantu bacamaguru batakoze wenda impanuka kubera uburwayi abenshi ni ukubera iriya ndwara ya diabete baba bagize ifite ibimenyetso byinshi wenda ibi n'ibindi tuzagenda tubibona nyuma ariko muri make ni ibyo indwara z'umutima hypertension nayo igahitiza ugasanga indwara zibaye nyinshi
zose ziguteraniyeho kubera iki kubera ufite ikibazo cy'indwara y'isukari cy'indwara ya diabete ubwoko bwa kabiri dukurikije ibazo byanyu ubutaha tuzabasha kubisubiza kandi dukomeza twiga ukuntu twakwirinda indwara iyi ndwara tukayirinda twiga n'ukuntu twayivura turamutse tuyifite abantu rero badusaba kubohereza ibyigisho bakura subscribe kugira ngo tutaz kuko ntitwabasha kubona nimero zanyu mwese kugira ngo igisho cy'ubutani kiza kizabagereho hanyuma Imana ihabwe icyubahiro murakoze mwakoze kubana natwe Imana ibahe umugisha bye.